imana ubwo akaba ategeka bwakomera uruwera wa Isiraheli uri imana inyitaho uri imana insobanukiwe nyagura ku ngoma ngiye kuvuga ibyo washe kuwanuma data data uru kubane nanjye muri byose ndakwinginze kugira ngo buno butumwa washe gusaka isi yose nyagura ku ngoma uzabwumva wese imana azabashe kuzagera iwawe ataneshejwe nyagura ku ngoma nawe uzamushyiraho uburinzi bwawe nyagura ku ngoma ndakwinginze mana nzima mana irahera cyane icyubahiro ni cyawe mwisi no mwijuru data data cyubahiro cyawe naho ndi wagiha ndakwinginze kugira ngo ugendere ku ishyanga ryawe ugendere ku banyarwanda ugendere ku isi yose ndakwinginze kugira ngo ubashe kugendera ahantu hose nyagura ku ngoma mu mitima y'abanyarwanda n'abagukeneye bose mana wite ku bagukeneye cyane data data abagukeneye kandi ndakwinginze kugira ngo bagende imbere muri byose ubaneshereze muri byose ndakwinginze kugira ngo intambwe ya mbere ku buzima bwa buri muntu wiremeye n'iki ibiremwa bya wiremeye ugakira ku isi intambwe ya mbere ku binyabizima bawe ndakwinginze kugira ngo ibi yawe intambwe ya mbere ya kabiri ibi yawe ya gatatu ibe y'abamarika wa mugose imbere n'inyuma nyagura ku ngoma icyubahiro ni cyo mu isi no mu ijuru ndakwinginze kugira ngo ugendere rero ugendere ubane nanjye mana yanjye mvuge na goga ndakwinginze kugira ngo ngendere mu bushake bwawe data data kuko ari weho nsenga ndakwinginze kugira ngo unyarize ugutwi kwanjye gutaka kwanjye ndakwinginze data data kugira ngo ukireho uburinzi bwawe n'umucyo wawe data data turakuza urakarama amena nitwa Rukundo Jean Damascene mvukira mu mujyi wa Kigali akarere ka Gasabo umurenge wa Kinyinya akagari ka Kagugu umudugudu wa Rukingo nomero yanjye ya telefone ni 0785 56 439 ni umuvugabutumwa nsengera mu itorero Evangelical Restoration nkaba ndi umukristo waho ubusanzwe ni umuvugabutumwa w'iteka ahamagaye kandi akongera kugarura muri iyi si kugira ngo wongere abashe kubwiriza abanyarwanda ndetse n'isi yose kugira ngo tugendere mu nzira igoroye kugira ngo tuzabashe kuzajya mu bwami tudatsinzwe mfite umudamu umwe n'abana babiri ubu kuba ameze gutya nagonzwe n'imodoka tariki 30 z'ukwezi kwa karindwi umwaka 2017 muri icyo gihe byari bikomeye cyane nacitse akagurumo ibice bine ngiramo imbere mu nda ndetse no mu mutwe njyanwa mu bitaro icyo gihe ndapfuye banjyanye muri moroge Uwiteka aranyihishurira marayika Uwiteka araza aramfata ibi byambayeho retariki napfuye kuri 31 z'ukwezi kwa karindwi ariko naraye nkozaga isida ku itariki 30 z'uko kwezi 2017 ubwo nagonzwe n'imodoka nshikagurika kagurumo ibice bine ngiramo imbere mu nda no mu mutwe njyanwa mu bitaro ndapfa banjyana muri moroge njyewe ubwanjye natangajwe cyane n'ibyerekanwe byambayeho neretswe ibihishwe uko marayika aramfata arambwira ngo reka nkwereke ibishwe amaso ya muntu wo ku isi nzagusubiza mu mubiri kugira ngo ujye kuburira isi hanyuma ubwo ubwami bw'imana buzaba bugiye kuza ubwo muri icyo gihe mareko iteka atangira kunyereka ibishwe tutabasha kurebesha amaso y'umubiri muri icyo gihe natekereje kubyandika muri uwo mwanya bari kuwiteka
arambwiye ngo mu gihe yagendaga anyiyereka nabonaga nsa nk'ahantu ndi, nagendaga nk'ahantu h'igitondo kibuditse harabagirana. Noneho uyu mubiri ndimo ntabwo nari nkurimo, ku buryo ariko Uwiteka abanje anyereka umubiri nari ndimo, mbona ndasa nabi cyane, mbona ni ikintu gisa nabi cyane kirimo utuntu tw'udusimba cy'umwijima. Maje kureba ariko Uwiteka arongera arambwira ngo wibonye, wabonye umubiri wari urimo, uriya ngo ni wiho, reka nkwereke ibishwe, nzagusubiza mu mubiri kugira ngo ujye kurira isi, ugende ubaganirize. Hanyuma y'ubuzima ibyo batabasha kurebesha amaso y'umubiri, kugira ngo ubashe kuba wababwira ubwo ubwami bw'Imana bugiye kuza, impanda igiye kuzaza, ubwo nziyizira vuba. Muri icyo gihe ubwo nari ndimo nderekwa ibyo, ariko Uwiteka yahise amfata akaboko arambwira ngo reka nkwereke ibyo nje kukwereka. Bwa mbere namashe kubona ikibaya cyuzuye nk'abana b'impinja, abo bana baratakaga cyane, barariraga cyane, bavuga mu ijwi rirenga bagira bati, mana uko bwije n'uko bukeye turimo turahora twiyongera. Mariko Uwiteka baramfashe arambwira ngo hitegereze neza, arongera nsubira mu ijwi rituje ubitegereze neza. Maje kubitegereza ijwi rirongera riraza rikubita nk'inkuba, arambwira ati mwereke, ubwo nzamusubiza mu mubiri akazenguruka isi akabasha kuba hagira benshi cyane bagaruka kubwo nigeze kuba namutuma. Ubwo muri icyo gihe ariko Uwiteka mujye arambwira ngo hitegereze neza, abo bana nabonaga bafite ibintu by'imiti mu ntoki zabo, bafite ibintu bimeze nk'ibinini mu ntoki zabo, bafite n'inshinge mu ntoki zabo. Muri icyo gihe Mariko Uwiteka arangije arambwira ngo ongera witegereze neza, naguhinduye ukundi kuntu, nzagusubiza mu mubiri kugira ngo ujye kubwira ab'isi, abari mu isi, ibiremwa Imana yiremeye igashyira ku isi, genda ubaburire, batazatungurwa n'uko icyo batinyaga ari cyo kibagezeho. Ubwo muri icyo gihe Mariko Uwiteka akomeza kumbwira ngo mu ijwi rituje cyane ngo bitegereze neza. Nongeye kubitegereza inshuro yamaze kubimbwira, ubwo arongera arambwira ati ngo bariya abantu ureba ngo barindiriye ababyeyi babo ndetse n'ababahemukiye ndetse n'ababaroze, ngo kugira ngo babasubize ibyo bababikije. Ubwo waroze umwana w'uruhinja afite uburozi mu ntoki, arindiriye umurozi, wa muntu wamuroze kugira ngo amusubize bwa burozi, yabashije kuba yamurogesha, atungurwe n'uko abamuhaye mu ntoki. Muri icyo gihe Mariko Uwiteka arangije arambwira ati mwana w'umuntu ugiye gusubira mu mubiri, witonde, hagira ikintu uzagabanya cyangwa wongera, kuko wazatungurwa n'uko ugiye kurimbuka kandi Uwiteka yagukunze cyane. Muri icyo gihe ubwo ubwa kabiri abasha kunyereka inzira y'irimbukiro iyo ari yo. Iyo nzira y'irimbukiro uko nabonaga imeze, yari inzira imanuka imeze nka sikariye, yesitayemo ibintu by'ibisongo, ibitoya ndetse n'ibinini. Muri icyo gihe Mariko Uwiteka arambwira ati hitegereze neza, ubwo nabirebaga mwitegeye muri metero nk'eshatu. Arangije arongera asubira mu ijwi rituje arambwira ati ongera uhitegereze neza, uriya nzira y'irimbukiro kwereke
ukuntu isi igiye gutungurwa n'uko Uwiteka agiye kuyizira. Muri iyo nzira y'irimbukiro uko nabonaga imeze, ubwo ku irembo ry'iyo nzira nabonaga hari imyuka ine, hari ibintu bifurumye nk'ibyuka bine bifurumye mu ishusho y'ikintu gitambagira kimeze nk'umuntu, ariko nkabona si abantu bafite umubiri. Muri icyo gihe mara ku Uwiteka arangije arambwira ngo bitegereze neza. Maze kubitegereza mbasha kubona ukuntu bameze, mbona bafite uburakari bwinshi cyane. Mbonye bafite uburakari bwinshi cyane, barangije baravuga ngo ntiyabaga twapfaga nk'urw'abakiranutsi, ngo ariko ubwo kano kazi tugakora, ngo ubwo tuzarwanya isi, nitumara kurwanya isi abantu batungurwe n'uko yuko ibyo batinyaga bahoraga batubwira ngo badutokesha mu izina rifite ubutwa n'ubushobozi bwa Yesu kuko ari biringiye. Ariko benshi baramuvuga, bamuvuga ntibahamye bariya nibo tuzajya tubasha kuba twakoreramo tubarwanye uko bwije no kubukeye. Ntuzajya abasha kuba yamuvuga, tuzajya tumukoreramo kugira ngo udafite intege abashe kugendera muri ubutware bwa Yesu. Tuzamurwanya kandi azatungurwa n'uko atungwa yuko atuje imbere. Ubwo ya myuka mbona irongeye iravuga, ariko n'abadayimoni babashe kubisobanukirwa, n'abadayimoni iyo myuka inini n'abadayimoni narebaga bafite amaso acanye. Ubwo muri icyo gihe nkabona mu ntoki zabo badayimoni bafite iminyururu mu ntoki. Muri icyo gihe ubwo barangije baravuga ati ubw'isi tuzarwanya abantu, ariko abafite ubutware ntabwo twabasha kuba twabegera kuko badutwika. Ariko tuzajya tugenda turebe yuko abo twanesha kugira ngo bazatungurwe n'uko baje imbere yacu turimo turabababaza nk'uko bahereye kera badutokesha mu izina rya Yesu. Ariko muri icyo gihe abo badayimoni baravuga ati ngo reka nkwereke, ngo njyewe weho uzajya ugenda uterane nk'uko mu isi bajya guterana mu nsengero, ngo noneho muri cya gihe wa muntu azaba arimo asenga Imana, weho muri cya gihe nasohoka uzahite umwibagiza ibyo yiriwe avuga. Noneho nubasha umutegere ku muryango, umurindire ku muryango. Noneho ubwo uzamurindira ku muryango, ubwo tuzaba tumugerageza tureba ibyo yiriwe avuga niba koko yakomeje kubyizera. Nibwo rero tuzamugerageza tukabona ko yatsinze cyangwa twaneshejwe. Muri icyo gihe rero nunesha ubwo dukorera azanezerwa, Satani azanezerwa. Nubwo muri icyo gihe mara ku Uwiteka arambwira ngo bitegereze neza bariya badayimoni, bariya barindiriye utungurwa n'urupfu kugira ngo abashe kubasha kuba yagera hariya bariya bari barabadayimoni bari. Ariko genda uburire isi, nzagusubiza mu mubiri kugira ngo ugende ukomeze uburire isi. Mutumye ku ishyanga ry'abantu benshi, hazagira abakumva ariko kubera yuko bazaba bareba ariko batabasha kuba aho bakurwa ku maso, gusa bafite Mwuka Wera. Uzemera Mwuka Wera akamuyobora akagendera mu kwicisha bugufi
akabana n'abantu bose amahoro na akirinda ibisindisha ndetse n'ibikabyo muri icyo gihe ubu azabasha kubihanisha kandi nzabasha kuba nanezerwa ariko bari abadayimoni bazamurakarira igihe cyose niyo mpamvu ugomba kugenda kuburira isi bagakomera hakiri kare hakagira bakomera bagifite uburyo kandi bizeye ko hanyuma y'ubuzima bari mu isi cyo kuba bazabasha kuba banezerwa bageze ahera cyane ubwo tubahozaho amaso tukabarinda iba ibyabasha kubarwanya byose urareba uriya mujinya wabara abadayimoni bafitiye uburakari isi ubwo muri icyo gihe ijwi rituje rya marayika numva ryakomeza kumbwira ubwo marayika uwiteka yabashaka kumvugisha habanzaga kuza ijwi rikubita nk'inkuba ubwo iryo jwi ryaza rikaza ribwira marayika akabona kumvugisha iryo jwi ni ijwi ry'uwiteka ishobora byose irahera cyane imana yaremye isi n'ijuru imana yaremye wewe umwana w'umuntu imana igusobanukiwe imana izi umusatsi wawe izi urugingo rwawe izuko yakuremye niyo mana dukuriye kwingira kandi imana yaremye ikirere imana yaremye isi ndetse n'ibiyuzuye byose bigomba kuyihimbaza kuko iyi si turiho turabasuhuke turabimukira ariko siko tuzayihoraho haraho tuzajya muri gakondo iyi si turahura n'ibiturwanya turabona n'ibidukandamiza ariko tuzabasha kuzanezerwa uzabasha kuba yagerayo ubwo urupfu rwo ruraje ruhora natwe ariko cya gihe satani ndetse n'aba badayimoni niho badutegeye kugira ngo tubashe kume ese twabanye n'abantu gute ese twigeze dusura abarwayi mu bitaro ese twigeze dufasha abadafite shinge na rugero ese twabanye n'abantu gute icyo gihe marayika ya mirimo yose ubwo turi hano ku isi dufashiye mu ntambara agenda yandika ubwo ijwi ry'Uwiteka yabashaka kuza kumbwira muri icyo gihe abasha kongera kunyereka iyindi yerekwa mbasha kubona ubwo iruhande rw'iyo nzira hari inzira irabagirana ukuntu nabonaga irabagirana nabonaga imeze nk'umurabyo cyangwa nk'izuba nk'uko umuntu atabasha kureba mu zuba iyo rirashe niko nabonaga iyo nzira ishamitse kuri iyo nzira y'irimbukiro niko nabonaga imeze maze icyo gihe narakwiteka arambwira ngo hitegereze neza nkwereke uzatabarwa inzira zacamo uzatungurwa n'urupfu uko ubwo nzishimira ubwo urupfu ruzaba rugiye kumwiba ubwo uzapfa asinziriye ubwo azatambikishwa muri ya nzira yizeye kandi ubwo aba azagiye kuragwa iby'ubwami kandi agiye kuragwa iby'imirimo myiza yaba yarigeze gukorera mu bwiru bw'isi ubwo marayika w'Uwiteka arangije arambwira ati ngo isi ibi byose bikorwa mu isi ubugome bwuzuye isi kuko satani ari hakorera ariko kubera yuko imana aremye umwana w'umuntu ikamushyira mu isi kandi imwishimiye ikamurema mu ishusho yayo ubwo izamurinda ikibi ariko nta muntu utazi yuko kugira neza ari byiza nta n'utazi yuko kugira nabi ari bibi ubwo marayika w'Uwiteka arangije arambwira ati ese umwana w'umuntu azireguza iki nubwo uzasubira mu isi hari benshi cyane batazizera yuko ibyo babwira ari koko niba ari ukuri kuko benshi cyane bazumva ibibanezeza bashaka kumva ibibanezeza benshi cyane bazajya bashaka kumva ibyo bumva yuko bagiye gutabarwa kandi byiza cyane bakumva yuko aribyo bishimira ariko hanyuma y'ibyo imanda y'imeruka cyangwa ubwo nzigizira nzaba ngiye kuzamura itorero ubwo nzaba ngiye kuzamura itorero benshi cyane bazakorwa n'isoni yuko ibyo bazatungurwa n'ibyo babonye umwijima uteye ubwo inyenyeri zizaza zikikubita hasi ubwo bizaba ari ukundi kuntu byahindutse nzaba naje kandi
nzagusubiza mu mubiri ariko benshi cyane, uzabwira benshi ariko hazumva bakeya, kubera yuko benshi bazagira ngo ni inkuru mpimbano, kuko bibereye mu bibanezeza gusa ariko batazi yuko hanyuma ibyo banezerwamo yuko bazatungurwa n'uko ibyo batinyaga cyangwa ibyishimo bari bibereyemo yuko bihindutse. Niyo mpamvu ngiye kukwereka ibihishwe byose amaso ya muntu wo ku isi, yaba uworoheje, yaba afite ubutunzi abangara akomeye, yaba ari wa wundi woroheje, yaba ari wa wundi ugendera hasi, yaba ari wa wundi ukambakamba, yaba ari umeze gute, kuko umubiri n'ubugingo ni ibintu bibiri bitandukanye. Hashyirwa uzaragwa ubugingo ubwo azaba ahoraho iteka ryose, ariko ubwo tuzatungurwa ngo benshi cyane bazatungurwa n'uko urupfu ruje, kandi benshi cyane bazifuza yuko ibiti bibagwira byange, benshi bazifuza yuko na bya bintu bubatse yuko byabarengera, ariko icyo gihe nzaba niyiziye ubwo ndi hafi kwiyizira. Iryo jwi rituje nkumva ryakomeza kunezeza mu mutima wanjye, ubwo Malayika w'Uwiteka arakomeza arambwira ngo reka nkwereke ibindi bihishwe amaso ya muntu wo ku isi, ubwo uzagenda ukabwira itorero ry'Imana, ukagenda ukabwira ibiremwa by'Imana yiremeye, ariko hanyuma y'ibyo uzakora umurimo wawe nk'uko nagutumye, ntuzagira ikintu ugabanya cyangwa wongere, uzavugisha ukuri, ntuzagira ikintu ugabanya cyangwa wongera, icyo gihe nzaba ndimo ndakureba, kandi aho uzajya hose nzajya nkushyigikira muri byose. Noneho Malayika w'Uwiteka arangije arambwira, ubwo benshi cyane bagiye kurenganywa kubera ko bavuga Yesu Kristo, witangiye isi kugira ngo uzamwizera wese akagendera mu mategeko ye atazarimbuka azize kutamenya. Ubwo Malayika w'Uwiteka mu gihe arimo arambwira ibyo ngibyo, ubwo njyewe n'indi mu ishusho irabagirana, ntabwo n'indi mu mubiri, wenda ntabwo natangiye mbabwira ukuntu nari meze, ariko n'indi mu ishusho irabagirana. Ubwo Malayika w'Uwiteka wari umfashe akaboko yararabagiranaga we cyane cyane kurenza uko njyewe narabagiranaga, kuko narebaga umubiri wanjye ahantu uryamye mu gihe ndimo nderekwa ryoherekwa rishishwe amaso ya muntu uri mu mubiri uri mu isi. Ubwo muri icyo gihe Malayika w'Uwiteka arambwira ngo reka nongere nkwereke ibindi bishwe amaso ya muntu wo mu isi, kuko isi yuzuye ibiremwa by'Imana, kandi ndagutuma kugira ngo ugende ubabwire. Imana yawe irimo iraza ikakuvugisha nubwo utabasha kwayirebesha, nubwo wahindutse gutya, Imana niyo yaguhinduye gutya, ntabwo wabasha ko wayireba, kuko ubasha kuba wayireba ntabwo naba nyihagararanye nawe ahangaha, ntabwo naba nyihagararanye nawe hano, gusa yambwiye ngo nkomeze nkwereke, ariko kugira ngo ugende ubwire isi. Noneho abanyeretse ahera cyane mu ijuru, uko nabashe kuba nahabona, ntabwo nemere kuba nahakandagira. Yahanyeretse nitegeye muri metero nk'eshatu cyangwa enye, kuko ntabwo nari negereye ahera cyane. Ubwo Yesu ankora ku maso arambwira ati mureka nkwereke ijuru, isi ndetse n'abantu ndetse n'ibyuzuye isi, yuko isi izahembwa iby'isi, ndetse n'uwakoreye ijuru akabasha kuzanezerwa hano ahera cyane. Ubwo naharebaga mbona ni ishusho irabagirana, hararabagirana cyane. Malayika w'Uwiteka ankora ku maso mbona harakingutse, amaze ku maso mbona hakingutse, mbona abariyo baranezerewe cyane, mbona abariyo
urimo uravuza imyirungi mbona barashashagirana bararabagirana mbona sibambaye umubiri nkabona na mugore uriyo nkabona na mwana uriyo nkabona na mugabo uriyo na mukobwa uriyo nkabona abariyo bari mu ishusho imwe mbona bose bari mu karasisi kandi baranezerewe cyane ubwo mara kuwiteka arangije arambwira ati bariyo ureba urana ukuntu banezerewe urana ukuntu banezerewe kandi mu karasisi mara kuwiteka arongera arambwira ati hitegereze neza hano hera cyane nareba ukuntu ari heza cyane nkifuza kuba nabasanga babana indebayo ariko ntabwo ninjyemerewe mbasha kubona ikizima cyambere ikizima cyambere cyari gifite amaso nk'aho umuntu ufite umubiri wo mu isi noneho ikizima cya kabiri nabashe kuba nabona nabashe kubona gifite amaso nk'aho intare ubwo cyari gifite byari bifite umutwe imbere n'inyuma mara kuwiteka arangije arambwira ati itegereza biriya bizima ikindi kizima nabashe kuba nabona cyari gifite cyari kimeze nk'inka ubwo mara kuwiteka arambwira ati wabyitegereje ati nanjye itegereje ngo reka nkwereke ikindi kizima nabashe kubona nabonaga kimeze nk'igisiga kiguruka noneho byari bifite imitwe gifite umutwe imbere n'inyuma buri kizima gifite umutwe imbere n'inyuma bifite amababa atandatu noneho mara kuwiteka arambwira ngo reka nkusobanure kuri ibi bizima ikizima cya mbere kiyanakoretse gifite amaso nk'aho umuntu ngo ni umuntu uri mu isi ngo kuwiteka munsi ngo kiriya kizima gifite amaso nk'aho intare ngiriya ni ziri ngo kiriya kizima gifite amaso nk'aho intare ngo ni ikizima ngo kigaragara mu isi mu nyamaswa ngo kiriya kindi kiriya gifite kimeze nk'inka ngo ni ikigaragaza mu matungo ngo kiriya kizima kindi kimeze nk'igisiga ngo kiriya kirashushanya umumarayika ubwo azaza aje kurobanura abakuriye imana mu by'ukuri ubwo kizaza kiguruka kikaza kigushyira ikimenyetso waba warakuriye imana by'ukuri ukazabasha kuzanezerwa ugeze mu bwami ubwo mara kuwiteka nibwo abasha kuba yanshushanyiriza ibyo bizima nabashe kuba nabona kuri ibyo ubwo mara kuwiteka arangije arongera arambwira ngo se ngo ijuru wabonye ahera cyane uburyo bw'imana data ubwo abantu bazaba abakoreye ijuru by'ukuri ubwo mara kuwiteka arangije arambwira arakomeza arabimbwira ndavuga ati nahabonye nahera cyane nkifuza kuhasanga bya bizima cyangwa babandi ndimo ndareba ariko mara kuwiteka arambwira ati ntabwo wemerewe kuba wahakandagira hariya hera cyane haba haje ijwi haza ijwi ryongeye gukubita nk'inkuba rivuga rirabagirana riramubwira ngo nawe mwereke uwo ari we akimara kumubwira ati mwereke uwo ari we ngo nawe ngo si uko bino byose yabonye ari uko hari benshi cyane nigeze nshobora kuba nabasubiza mu mubiri ngo ariko ngo nuko namukunze cyane ngo kandi y'ibyo ndimo ndamwereka si uko yari akiranutse ku gato no ku kanini yagendaga mu ntambara z'ibimurwanya byinshi cyane kandi bimugose kandi bimuruhije ngo ariko gusenga kwe narakumvishe ngo ariko ngo mwereke nawe yuko atari umukiranutsi kugira ngo mbashe kuba namwereka irino yerekwa mbashe kuba namwereka kugira ngo azajye kuburira isi ngo mara kuwiteka arangije arambwira abanyeretse ibyo nakoze byose
icyaha cyose nabaranigeze gukora hano mu isi mbona byose bigiye imbere yanjye, amagambo yose nabanarigeze kuvuga yose agiye imbere yanjye, none ibyiza byose nakoze mbona nabyo bigiye mu buryo bundi, ibibi nakoze mbona bigiye mu mwijima, mbona ibyiza nakoze nabyo bigiye mu mucyo. None mare kuwiteka arambwira ati mwereke ibyo wakoze byose, none ibintu byose nakoze byose bibabigiye imbere yanjye ahantu hasa nkaho harabagirana ahandi h'umwijima bisa nkaho bimo birapimwa. Mara kuwiteka arangije arambwira ati ngo reba bira bibi, mbona amagambo yose nakoze navuze, mbona ibibi byose nakoze, icyaha cyose nakoreye muri iyi si cyose kigiye imbere yanjye. Noneho muri icyo gihe mara kuwiteka arangije namwe ngo reka nkwereke n'ibyiza wabarigeze gukora Uwiteka yishimiye, byose arabinyereka byose bijya ku murongo, ndengerwa n'akantu gatoya. Arongera arambwira ngo ariko kuba Uwiteka kwishimiye akakwereka bino bishishwe byose isi itabasha kureba, ngo ariko suku wari ukiranse kuko no ku kanini wahuraga n'ibikurwanya wagendaga uzira utuntu duto duto twagendaga tukugose, ndetse dore ibyiza wakoze urengewe n'akantu gatoya, nawe wari uwo kurimbuka. Satani yaratangiye kwishima cyane, yaratangiye kunezerwa cyane yuko ibonye uwo bizisegura uwo bazashyana bazajugunywanya muri ya nyanja yakumura wa mazuku. Umara kuwiteka arangira arambwira ati ubwo ibyiza wakoze dore ngibi aho birimo birapimwa, ngo dore n'ibibi byose wakoreye mu isi byose ngibi aho birimo birapimwa, ariko urengewe n'umurimo mutoya cyane. Ubwo Mareko Uwiteka akomeje kumbwira gutyo, mbona cyo ukora mu byo nabashe kuba nabona ndengewe n'akantu gatoya cyane. Arongera arambwira ngo reka nkwereke ibindi bishwe amaso ya muntu wo ku isi, ngo reka nkwereke abahamagawe bose ahantu bari kandi barindiriye cyuko bazabasha kuba bazamurwa bakaza hano hera cyane, cyangwa bakajya guhembwa ingorano z'ibyo bigeze kuba bakora, kuko ingorano za muntu wese wapfuye cyangwa waburiho zose haraho zimwe zirandikwa kandi haraho bari. Reka makwereke mbasha kubona abantu bajyamye bapfuye, mbasha kubona abantu bajyamye bapfuye. Ubwo mara kuwiteka arambwira ati bariya bose ubona bajyamye umubiri wabo waraboze, ubwo bari mu mubiri kandi bari mu isi, bari mu mubiri, ngariko ubugingo bwabo ubwo Uwiteka yabaremye mu yindi shusho y'ubugingo, reka nkwereka ubugingo bwabo ahantu buri. Mbona hari ahantu abantu baryamye, abamarayika barimo baragenda bakabasura bakabaririmbira. Ubwo umarayika Uwiteka azongera, Imana ngo izatuma umumarayika akabaha umwuka, ubwo bazabasha kurebana na Yesu Kristo, ntabwo barabasha kugera ahera cyane, ntabwo barabasha kugera mu ijuru, nabo abapfuye cyangwa bavuye mu mubiri nkuko tubizi ntabwo barabasha kugera mu ijuru. Hari ahantu barindiriye yuko igihe Uwiteka azazira kuri iyi si aje kuzamura itorero cyangwa kubamwubashye bakagendera mu byo Uwiteka ashaka, ntibagendere mu byo binezeza abana b'abantu bashaka, kuko bakagendera mu mategeko y'Imana, abo ngabo ntibazabasha kuzabasha kuzanezerwa bashe kuba bagera mu bwami. Ubwo mara kuwiteka arongera arambwira ngo reka nkwereke ibishwe tutabasha ngo abantu batabasha kukurebesha amaso y'umubiri. Muri icyo gihe natekereje kongera kubireba inshuro nyinshi cyane, mara kuwiteka akambwira ati ngo witinda kubireba, nuko nzabigushyiramo kandi
uzabivuga ukabasha kuba wabigirisi wo bitindaho igihe kirekire cyane. Ubwo mara kuwiteka nongera arambwira ariko ubwo ngiye kukwereka ibindi bishwa amaso y'umuntu, reka nkwereke imirimo, nkwereke imirimo izaherekeza buri muntu kandi ibyo yakoze byose. Bwa mbere akimbwira ku mirimo, nabonye ikibanza, yanyeretse ikibanza. Ikibanza cya mbere yabasha kunyereka, yanyeretse ikibanza gihagazemo umuntu uhora usa nk'ahanyagirwa. Iruhande rwe hari utuntu tw'utubuye wenda twuzuye nk'akabase gatoya hano ku isi. Ahagaze mu kibanza, imvura imira zikamunyagira. Ubwo umuntu arambwira ati se ngo runa ngo ndakuzi ngo ndabizi uzasubira mu isi, uzagenda uburire abantu b'Imana, ugende ubabwire ndi kuzasubira mu isi. Ubwo muri icyo gihe mara kuwiteka arimo aranegesha amatwi ngo ndi mu ishusho irabagirana, ubwo uwo muntu nabasha kubona abona ahagaze aho ngaho, arongera ansubiriramo ubwa kabiri ngo runa ngo ndakuzi ngo ndakuzi uzasubira mu isi ngo ndabizi, ugende uburire itoro ry'Imana n'abantu ibiremwa by'Imana biri ku isi. Nari ndi umupasiteri, navugaga ijambo, narahanuraga, nkavuga mu ijwi ry'Uwiteka pe. Ariko muri icyo gihe nishakiraga ibyubahiro by'abana b'abantu kugira ngo babone yuko ndi umuntu udasanzwe. Ariko natunguwe n'uko imirimo n'ibyo nakoze byose, natangajwe n'uko ingorano zanjye cyangwa z'ibyo nigeze gukora ndi mu isi, ibyo ibihembo byanjye byabaye ari ibi ngibi. Mbona arababaye cyane, mbona afite agahinda gakomeye cyane. None muri icyo gihe nareba afite agahinda, arambwira ati imirimo yamerekeje ngiyi, nitangishaga cyangwa nasengeraga abantu ndetse nkanavuga mu ijwi nkanahanura, ngariko nuko nahanuraga ngo nari nzi yuko ndimo ndavuga Uwiteka akanyishimira, ngariko natangajwe cyane nuko ibishishwe ntabwo nari nzi yuko nzabona ibihembo nk'ibi ngibi, ngariko genda uburire abantu ku isi ubabwire. Muri icyo gihe mara kuwiteka yongera kunyereka ikindi kibanza cya kabiri. Ikibanza cya kabiri cyari cyubatse inzu, cyari cyubatsemo inzu ariko ituzuye, isa nkaho yubatse ariko ituzuye, ari igice cyane, ari nka fondasiyo. Urugero nka fondasiyo nk'uko batangira gukora fondasiyo. Noneho mara kuwiteka njye arambwira ati ngo witegereje neza uriya muntu ku kira kibanza. Icyo kibanza nabashe kuba nabona gihagazemo undi muntu. Uwo muntu wari uhagazemo yarambwiye turuna ngo ndakuzi ngo kandi ndabizi yuko uzasubira mu mubiri ukajya mu isi, uzagenda uburire isi, ugenda uburire abantu b'Imana. Benshi cyane batazatungurwa n'uko icyo batinyaga icyo kibagezeho, ngende babwire babashe kumenya Imana nyakuri bakwiriye gusenga, Imana baremye, Imana bahumekimo umwuka. Ngo twebwe ngo cyangwa njyewe ngo uriya uhagaze hano muri cya kibanza wabonye ubwa mbere, ndetse nanjye ubwanjye wabonye ahangaha urimo urabona ahangaha, imirimo yamerekeje ni iyi ngiyi. Inzu nubatse nari kuzabamo dore ngiyi, si uko nayubatse ngo yuzure, ahubwo nashijije ikibanza muri ya mirimo yose nagendaga nkora. Ubwo Yesu Kristo yavuga ngo ngahazaba ngo ni naho ngo natwe tuzaba, ariko ugenda uburire isi, ugenda uburire abantu ubabwire yuko ibyo bakora ibyo bizabahesha ingorano z'ibyo bakora, kandi byiza yuko ibyiza aribyo bizabasha kuzaba turisha heza aho bazajya kuba, ko ubugingo bwabo buzajya kuba, kuko ubugingo n'umubiri bazawuvamo
nibamara kuvamo ubwo bazabagiye mu bugingo bwa bugingo rero genda babwire bazagira ubugingo bugingo buzima kuko ubugingo niho niho washa kugira ubugingo buzima bazabasha kuzagera hera cyane badatsinzwe badarekeshejwe n'imirimo mibi ubwo bazarekeshwe n'imirimo myiza yubakire ubutunzi mu gihugu cyo mu ijuru aho bazajya kuba hera cyane. Ubwo wa muntu arakomeza arambwira ati se ngo ubwo nakubonye urimo uragenda genda nakubonye urimo uragenda genda ubwira isi ngo ariko mu kugenda genda kwawe wagendaga ubabwira ukagenda unakora imirimo ngo ariko muri ya mirimo yose wagenda gukora ngo dore Uwiteka ngo niwe wayanditse azagikwereka. Bavuga ati se iyo tugenda ku isi mwamutureba turabareba ngo natwe twageze hano ariko si uko turagira hera cyane ahera cyane si uko turagirayo ngahangaha turi hafi y'amarembo y'ijuru no mujye arimo arambwira gucyo numva ijwi riraje ryo ijwi rikubita nk'inkuba mara kuwiteka arongera riramubwira nanjye arambwira ndamubaza ati ese ijuru duhora tuvuga ni iringiri ngo ndi mu ishusho irabagirana ankoza urutoki mu gutwi arangije arambwira ati tega amatwi njyewe nkubwire ese abantu iyo basenga tuba tubumva iyo bavuga tuba tubumva n'ibyo bakora byose tuba tubareba n'intambwe batera zose tuba tubareba noneho amaje urutoki mu gutwi numva abantu benshi cyane barimo baramvugiramo numvishije barimo baramvugiramo ariko Uwiteka abankuye urutoki mu gutwi ankuye rwa rutoki mu gutwi arambwira wumvishije iki numvishije abantu benshi cyane barimo baramvugiramo ngo noneho bariya bose wumvaga bakuvugiramo ngo ni isi n'abantu bo mu isi ngo wewe urabumvishe ariko twebwe tuba tubareba n'ibyo bakora byose naho bakandagiye n'ibyo bavuga byose tuba tubareba kandi tuba twandika ibyo bakora byose byaba ari byiza turabyandika byaba ari ibibi turabyandika kuko bari mu isi y'ibibarushya uranzwe no gukora imirimo myiza ubwo ngubwo imirimo ye irandikwa n'ukora imirimo mibi nayo irandikwa noneho ya mirimo yose yakoreye mu isi ubwo iyo umuntu avuye mu mubiri aba agiye kureba imirimo yose yakoreye muri ya si niyo iba imuherekeje iba igiye kumufungurira ahagiye kuzaba kumara kuwiteka arongera arambwira reka nkwereke ibindi bihishwe amaso ya muntu arongera ansubira mu ijwi rituje reka nongere nkwereke ibihishwe amaso ya muntu ubu niho ndababwira mu minsi itatu namaze muri moroge umubiri ni wari uryamye muri moroge ngende mu ishurwa cyangwa mu iyerekwa Uwiteka arimo aragenda anyereka ibishwe tutabasha kurebesha amaso y'umubiri ariko tuyoborwe n'umwuka wera kandi nta kabuza tuzanezerwa ubwo ariko Uwiteka akomeje kumbwira ijwi rituje kumva yakomeza akambwira akamvugisha kumva ndabyishimiye cyane arangije arambwira ngo reka nkwereke ikindi kibanza indi mirimo mbasha kubona ikibanza noneho cyubatsemo inzu ariko idasakaye isa nkaho yenda kuzura ariko idasakaye arangije arambwira ati iriya ni inzu yawe wubatse ukiri mu isi ntwari kuzaza kuba ariko ntabwo wigeze uyisakara nta n'ubwo wigeze uyuzuza ngo ugiriwe amahirwe
kuko Uwiteka agukunze cyane, kugira ngo ugende uburire isi, ntuzagire ikintu ugabanya cyangwa wongere, ntuzumvikanishe ijwi ryawe mu nzira ngo kugira ngo abantu bagutinye kuri gitangaza. Kuko umwuka Uwiteka cyo gusubiza muri amubiri ureba hariya, azongera wisubize. Ariko niyongera kuwisubiza nibwo uzaba nawe ugiye kwere, ugiye gusingira iby'ubwami bw'Imana yaguteganyirije aho uzajya kuba.